n'abantu n'abantu bafite ibyo bibazo guhinga kweza ibyo byose batanze imbaraga zabo batakoresha amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora iyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamutubwira kongera guhinga umuceri agomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo kuri ibi gusa ariko ndavuga no ku bindi bisabiryo ahanini batubwira ko ngo nta soko ngo imiceri ya Tanzania yishe isoko nasaruye mu kwezi kwa gatandatu mu matariki makumyabiri n'umusaga hagaze hari imifuko 15 umuntu yagereranya nka toni na 400 gutyo ndagurisha dore nguyu uri hano iyi mifuko yacitse uretse ko duteranye n'abandi nyine uratanga undi akakugereka hejuru gutyo ubu yacitse harimo iyanjye harimo n'iy'abandi nka babiri yacitse twatuvuye kugura imifuko ngiye tugira ngo ducuranure nuko nta ukirya umunyu turawusaba abavandimwe abaturanyi mbega dufite ikibazo na mitiweli ubu duhagaritse imitima dufite abanyeshuri ejobundi ni mu kwa cyenda bakaba barafunguye ibyo byose ni ingaruka mbega turakennye twajyaga turya n'umuceri ari uko twasekuje kutagurirwa byatugizeho ingaruka cyane kugira ngo umusaruro wanyu utagurwa ntacyo badutangariza twari tumenyereye dusarura umuntu yamara kwanika akanura agashyiraho nyuma y'icyumweru kimwe bakaza bakatugurira ariko ubu siko byagenze n'abasaruye mu kwa gatandatu imiceri yabo iracyahari byowe birumvikana imifuko iri gutabuka imifuko iri gutabuka imifuko iri ku zuba izuba rirayishanyura imiceri ikameneka uwamenetse ntuzaba ukiwubonye ubwo ni uruhombo hari n'igihe ikirere cyahinduka imvura ikagwa ugasanga hano turahahombeye si ubwo wawe urumva hari iri hari nyine kandi ibyo wakoze ngo witeze imbere bitari gucamo nta terambere rihari kubera ko ntacyo dukoraho inzara iri kuturya abana ntibamesa kubera kubura agasabune ari aho ducungira ko nyine ni uko nta kundi twabyakiriye uko twabibonye ingaruka turi guhura nazo ni imifuko iri gucika tukagura imifuko y'amavide kandi vide ni amafaranga 400 ivide rimwe amafaranga 400 turi kuriguraho tukaza tukavidura kwa kuvidura birashanga tudodeshe ku mafaranga nkanjye umukecuru kudoda urumva ni ikibazo ni ikibazo yari amafaranga nakagombye kurya nkayahereza ugomba kugira gute kumvidura umukiri wanjye ubwo ni uruhombo kuri iki none inganda umva ntacyo batubwira twebwe kuze twababaza iki ntacyo twababaza rwose iterambere se ryaboreka gute mu gihe imyaka yaheze mu bunoze ku mbuga ntiguzwe ntibanayiguhaye se byibuze ujye kuyirya bigaragara ko wayiriye umunyeshuri turamugira gute umwana akeneye kwambara akeneye kurya neza kugira ngo azamenye ubwenge yige agere icyo yigezaho byongeye mitiweli utarayitanze acungiye kuri uyu muceri ubwo ni ikibazo abayobozi bakaza ati zana mitiweli ati mitiweli niho nyicyungiye ni ku muceri umuceri ntuguzwe ubwo se mitiweli yagera kuri ku majyambere gute umuceri ku mbuga ikibazo ntako tukizi neza baratubwira ngo abashoramari ngo nta mafaranga bafite icyo kibazo tuhura nacyo urabona kuva mbere inganda nizo kuva aho bahinduriye imirima inganda nizo zari zisanzwe ziri kugura ariko n'ubundi zikagura zirozonga none bakagura ku giciro iki n'iki ejo bundi bakagura buri sezo bagahindura intuza igiciro ariko bikihuta ariko noneho umwaka sinzi ukuntu byagenze si umuhinzi urabona ubu turi twarangije guhinga twahingishije mu madeni turi gufumbira dufumbire se ubundi tuzakoropesha iki ubu ni cyo kibazo dufite umuntu araza akirirwa hano umunsi wose ugahenuka ubu n'imifuka imwe hari igihe itazanaboneka ni cyo kibazo dufite bivuze ngo ntabwo mworohewe no kongera guhinga ubu ngubu se tuzahingute kandi ihinga rirageze nyine ubu ni mu kwa munani ubu ari badushishikariza gufumbira kandi bamwe banafumbiye ubwo urumva rero nta kindi icyizere ni uyu muceri
ukabona menere vari y'umwana ukabona mitiweri urabona ko mitiweri bo bamwe bari kubajyana ku murenge bakavuze zana mitiweri ti ntayo ndegereje kumuciri umunyeshuri ati ndashaka kujya ku ishuri ati urajya ku ishuri se amafaranga ndafite ati muciri umunyeshuri nawe aricaye umuhenzi nawe aricaye terambere se waribona te kandi nawe utagurisha imyaka yawe uvuge ngo byasaruye kuko buri ikintu cyose uragipanga ukavuga ati mpinze gutya kugira ngo zabone amafaranga y'umunyeshuri mbone mitiweri mbone n'uko nsagura nanjye nkoresha mu rugo ambari umushinga ambari batuzagura ukazigura ambari iki ugomba gukorerwa kikora none se uzagikora imyaka iri hazi yicaye ingaruka ku muhinzi turashonje abana ntibari bazajya kwiga kubera kubura amafaranga guhinga ntituri guhinga kandi ubu twakabaye twararangije guhinga bamwe bari batangiye gukoropa ariko kubera ikibazo cy'amafaranga nta mafaranga dufite none se na mituweli ntabwo turishyura mituweli bari kuza kwirirwa batubungana usanga abayobozi baraza kugukomangira nijoro ngo nubyuke uzane mituweli kandi nta handi ubikura amafaranga uretse aho ngaho bakoresha ibishoboka byose tukatwohereza izindi nganda zikaza ikatugura imiceri yacu ikava hano dore ubungubu mu gishanga bari guhinga turi guhingisha ku madeni mbona bari gushaka kuzakoropesha nta mafaranga ni deni imifunduzi imipunga twafumbiye yaheze aho ngaho kubera kubura bayikoropa ku ideni ubwumva ni ikibazo twebwe icyo dusaba ni uko twagurirwa izi nganda zinangaha zaba nyine nta ngufu kumva ko mu Rwanda hari inganda nyinshi zitonora umuceri zigura umusaruro w'umuceri bakatwongerera nyine abaguzi bakaza bakatugurira icyo dukeneye izi nganda ziri muri iki kibaya zananiwe gutunganya umuceri abahinzi bejeje none se ko batatuguriye ubu twavuga ko zabishoboye twavuga ko izi nganda ukoresha hano zabishoboye iyo zibishobora ntabwo tuba dufite iki kibazo batwongerereye bakaherezaho n'abandi bo mu zindi ntara ubanza byatworohereza turasaba ko batuvuganira nyamuneka bakadutabara turashonje abana bagiye kujya ku ishuri mituweli ntitangwa ku gihe bari kutubuza uburyo nyine bakadutabara mbega natwe tukitabara turasaba ko badukurira intuzi y'imyaka yacu hano bagura bakavuga ati reka tugure ku ideni ariko bibivuye hano usimvura ko iguye kabisa nk'ano twaba twungutse cyangwa se bo babungutse ariko ngo hari yatangiye kwangirika byo ni ngombwa nk'ubu ejo nagize nshakisha amakuru ku interineti uza kubona kuri social media umuntu cyangwa abantu batabaza ni muri Rusizi batabaza ko bahinze icyo tubatoza tubabwira bahinze umuceri bareza ariko bigezaho uwo muceri amatoni n'amatoni arababorana kuko ntafite aho ajya ntafite abayagura murabizi mwari mwabyumva erega ubwo namaze kubibona kuko njye ntabyo narinze ndabaza fata telefone ndabaza abantu ngiye gusanga nsanga wari minisitiri agurikaca arabizi wari minisitiri wa komasi arabizi rokora gavumenti ngira ngo byari biraho ntabizi arabizi byose biraho biri hagati muri ibyo byose
Prime Minister wasubiyeho waruriho nawe yarabinzi gice ikindi gice kinini natakize ariko ubwo nabantu bafite ibyo bibazo guhinga kweza ibyo byose batanze imbaraga zabo batakoresha amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora iyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe tubwira kongera guhinga umuceri cyangwa muzagaruka hamwe kongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo aba minisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari gukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwa byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs gute icyo kibazo ariko nka bya bindi mugani w'abanyarwanda ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka turaza gukomeza iyo suka kwihingisha ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo kuri ibi gusa ariko ndavuga no ku bindi bisabwa